Tugeze mu cyumba. So turi mu cyumba se? Harya iyo bageze mu cyumba bakora iki? Come on, chéri. Nonse unzanye hano, ndemeye, ndaje ku neza, so come. Oh, urabizi, okay, kamanze nkuri mu mupira. Reba bikosoye. Baby, baby. Egera hino ni. Okay, reka manze itara. Why? Okay, ese ubwo kurabona nakureba mu maso cyangwa wowe ukandeba mu maso? Chéri, isura yanjye irakanganye ku buryo utandeba mu maso. Wenda njye ntabwo wabasha kundeba mu maso, reka. No, nta kibazo. Reka mfite. ndizime. Chéri, ngwino, itara ryihorera, ni amoke. Okay, nyine se urabona ntabwo nabasha kureba mu maso pe, ariko. Ndetse ndakanganye, chéri. Oya, ndetse ndizimye, nta umunota umwe cyangwa iminota 2 hari ubwo bigoranye. Kuki iminota 2? Yego. Hey. Ariko baby, basi reka ndizimye. Okay. Baby. Oui. Nyine ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda nyine, ngwino. Ariko Ngiye. ndi kumva hano gutya umutima ushaka kumvamo. Aho ntase ufite ikihe kibazo? Se. Come on, baby, nyegera. Reka twongere ariko. So chéri, ufite ikihe kibazo? Ese mbigenze gute? Kuki? Nyine mbikore gute? Okay. Wow. Ese okay, ngaho kuramo Ndi ipantaro. kubona ntacyo nyine, sinzi ukuntu meze, ntabwo uri comfortable. Wambaye umukandara? Nawe nambaye. Okay. Do you know even Okay, ngaho reka muhobere basi nishime. Just like that? Oh, sha. Kuryama mu gituza bishimishije. Chéri, nibyo gusa? Okay, reka nongere, reka No. nongere. Wait. Nyine baby. Wabaye serious, nta nubwo ushobora kunshyira muri mood. Ngaho kuramo agapira n'ipantaro. Kuki? Yego. Byonyine ukuntu uri kubivuga ntabwo byankurura pe, ntabwo byankurura. Ngaho wowe ndyama hano, ndyama hano wumve. Chéri, uzi n'ikindi? Cana itara. Oya se. Cana itara, ndabona nta gahunda ufite. Okay, reka gahunda nyigire noneho. Mbese urimo uratitira. Rimwe. Uri uncomfortable, I don't know. Kabiri. Kabiri n'igice, okay. Chéri, nicyo nzaniye hano mu cyumba? 2.8. Uri kubara ibiki se? Gatatu, noneho mood nyigiyemo, ngwino nyigire. Okay. Ese chéri, mbabarira umbwire, ufite ikihe kibazo? Okay, rega chéri, mfite ubwoba none ndi kumva mu nda atangiye no kundya. Ubwoba bw'iki? Ega Imana iri kutureba, kamera z'Imana zituriho. Wow, who told you that? Ese chéri, ni ubwa mbere basi? Nyine byari ubwa mbere pe, sinkubeshye. So ukaba wanzaniye iki mu cyumba? Nyine twaturutse hariya, nanjye numva ko bigiye kuba pe. None habaye iki? Numvaga ndi tayari, ariko nkimara gukuramo umupira ubwoba buhise bunyica. Nareba hariya nkabona hariyo kamera, hariya nkabona Ubwenge kamera. bwawe, ase ufite ikihe kibazo? Wagiye ukura. Noneho maze Gutuma maze mvugira kuzimya itara, hejuru. mpita mbona marayika Gaburiyeli ahagaze ahangaha. Umva mubwire, undi munsi niwumva impamvu wanzanye hano mu cyumba, aba ari kuzongera kukinzanamo. Wumvise? Ndi kubira ibyuya, basi wanyigishije. Ibyo birakureba, umwigisha iki? Ngenda umwarimu wawe? Niki bahera gusa? Utongera no kunkoraho. Okay, basi nyigisha. Utongera no kunkoraho. Okay. I'm serious. Nyereka intambwe imwe basi. Ese ntiwambwiye ko Banza utazansiga? wirebe, reba ukuntu uri gutitira, wagira ngo urwaye malariya, kandi twavuye muri salo uri muzima. Sinari ko wakikosora. Nyine ngaho nyigisha, umbwire. Mwigisha iki se? Ngenda umwarimu wawe? Nyine nkurura intambwe Bituma imwe. nsakuza, mbabarira. Ubutaha uzanyangiriza igihe. Numara gutera Wumvise? intambwe ya mbere, ndatera izindi 99. Baby. Ntabwo ndi umwarimu wawe. Okay. Umenye icyo gukora, uri kuzangarura. Ndakwinginze basi. Sheri. Sheri. Sheri.